ikaze kuri Ezobodi aho tugiye kubagezaho uyu munsi uko watandukana na karande z'umuryango. Ese ubundi karande ni iki? Karande yo mu muryango ni imyitwarire, imigenzereze cyangwa imitekerereze isubirwamo mu muryango ikagera ku bantu benshi bawugize, ikahererekanywa bisekuru uko bigenda bisimburana. Bashobora kwibaza ko karande iba mu maraso. Oya, karande ntabwo iba mu maraso, ahubwo ni imyitwarire cyangwa ingeso, kuko karande ntigira utunyangingo, ariko ishobora kugira ingaruka ku maraso n'ubuzima bw'umubiri bitewe n'icyo gikorwa cy'uruhererekane. Ibi nubibona uzitonda umenye ko uri muri karande. Cya mbere, ikintu kigaragara ku bantu benshi bo mu muryango wabo. Nubona ingeso zihererekanywa kuva ku babyeyi kugera ku bana, ikindi ihererekanywa kuva ku babyeyi kugera ku bana n'abana b'abana babo, uzamenye ko icyo kintu kiri muri karande. Dore uko wayimenya n'uko watandukana nayo. Ibimenyetso bya karande yo mu muryango ni ikintu kigaragara ku bantu benshi bo mu muryango. Urugero, nk'umujinya ukabije, kunywa inzoga cyane, kutavuga neza cyangwa kutagaragaza urukundo. Niwibonaho kimwe muri ibi cyangwa ikindi tutavuze, ukabona ko no mu muryango wawe bihari cyane, bitangira inzira yo guca uwo mugozi kugira ngo wibohore iyo ngoyi y'umwanzi yabazirikishije mu muryango wawe. Bavuga ngo niko tumeze. Akenshi abantu babyakira nk'aho ari ibisanzwe, bakavuga bati iwacu niko tumeze. Ingero uzasanga hari abirahira ubwoko bati njyewe umukobwa cyangwa umuhungu wo kwa runaka bitewe n'igiseteri ati ntikivugirwamo. Tayari uzamenye kuri muri karande z'igiseteri. Gerageza nawe kuzivamo, kuko umuntu wese arahinduka iyo abishatse, kandi kubishaka ni uko umenya inkomoko ye, inkomoko yawe, ni bande babayeho, mu gisekuru cyawe babayeho gute. Iyo usobanukiwe birahinduka, karande zigahunga. Ihererekanya kuva ku babyeyi kugera ku bana. Uko abana barezwe bigira ingaruka ku buryo nabo bazitwara bamaze gukura. Ingero ugasanga hari umuryango abana babo bashaka ari uko babanje kubyara, ugasanga bivuye ku mubyeyi igeze ku mwana n'abuzukuru. Gukomeza. Nubona ibyo mu muryango wawe uzagerageze guca uwo mugozi, kuko kubimenya gusa biguha amahirwe yo kubyirinda no kubirinda abawe. Uko wayivamo cyangwa wayihindura, kubyemera no kubimenya. Intambwe ya mbere ni ukumenya ko hari ibintu bitagenda neza mu muryango. Ukabona wabaye nk'umusinzi, umupapa wawe ari umusinzi, mbega karande ni karande. Uzahita umenya ko ibyo bintu bifite impamvu, nawe ukisangamo umenye guca uwo mugozi. Guhitamo kuba wowe utandukanye. Nubwo wakuze ubona ibintu runaka, ushobora gufata icyemezo cyo kubihindura ku buzima bwawe. Kwiga indi myitwarire, nko kwiga kuvuga neza, kugenzura umujinya cyangwa kubaka umubano mwiza. Ikindi ni ukuganira n'abizeye. Iyo uganiriye n'abantu bizeye, ukabereka ibikubaho byakunaniye kureka, bakugira inama y'uburyo wava muri ubwo bubata bwa karande. Bakaba bakugira inama, niba ari inzoga zakunaniye kureka, bakakwereka uburyo wasenga ukabikira, wakwifata se ukarekana nazo bivuye mu kwiha intego, kuko ubona ko biri mu muryango. Ikindi ni ukwihangana. Guhindura ikintu cyabayeho igihe kirekire bisaba n'imbaraga, ariko icy'ingenzi iyo ubimenye si ngombwa kubigenderamo, utangira kwiga gukora itandukaniro. Isomo twakura muri karande:
isomo nyamukuru karande ni uko ari ingeso ikomeye ishobora kugufasha cyangwa ikakwangiza bitewe n'uko uyigenzura. Kumenya karande ni intambwe ya mbere. Ntushobora guhindura ikintu utamenye. Iyo wibonyeho karande cyangwa ingeso ikubangamiye bimaze gutandukana, bishobora kugeza guhinduka. Karande mbi ishobora kwangiza ubuzima bwawe, gukora ibintu bibi cyangwa bitagufitiye akamaro. Kenshi kugaruka buri gihe bishobora gutera stress, indwara, umubano mubi n'abandi. Kandi karande ikindi kibi cyayo muri sosiyete ituma abantu bamenya kwa kanaka bagira iyi mico. Niyo mpamvu twakagiye tugerageza kwiga imico myiza itandukanye niyo twasanze idakwiriye gukoza.